Teka ukomeze kose yo dufite ikiganiro cyo guteka tuba tugomba guteka ni ukuvuga ko rero iyo umuriro utaba uhari tuba dufite gaze ya backup ku buryo nyine ukomeze ugateka ubwo rero ngibyo nagira ngo mbasangize kuri iri shyiga dufite rya induction cooker cyangwa stove riteka neza kandi urabona ko riratunganye nta rirasukuye nta problem ariko nyine ni ibyo kwitonderwa uko umuntu akabanza akamenyerana naryo ubu bwa mbere nditekaho narashiririje kubera ko narimo avuga nti reka nongere umuriro reka ngabanye umuriro bishye neza n'ibiki yo nsanga ndibeshye ya materete yanjye nyine yo ku birambiranye irambiranye nshyize mu ijana gatoya kugira ngo nyine nteke neza porici ishe kuko ubundi porici ifata hagati y'iminota reka se itubwe iminota ibiri wenda n'itanu kugira ngo umuntu ameke ingashobora ko ihiye neza ariko reka njye nyiteke gahoro kanyongere 500 gatoya ndebe noneho nongere nyiteke indi minota nk'itanu kugeza ku icumi cumi n'itanu reka ndebe bavuga ngo iki hano mbibutse ko iyi ngiyi ariyo porici dutetse bayita oti mu cyongereza porici ntabwo ni mu cyongereza iwacu mu kinyarwanda bayitaga porici nyine ubwo nyine urumva ni ayo magambo aturuka muri izo ndimi hano rero batubwira ko ubigenza gute minota itatu kugeza kuri itanu reka nongere nteke kurushaho kugira ngo bishye neza kugira ngo making ishobora ko bihiye nubwo hano bavuga ko ari iminota itatu kuko ntabwo ubundi porici ntabwo itinda gushya ntabwo biba bigoranye cyane icyo ngiye gukora reka nze rero nk'uko twajyaga tugira kanumve isukari uko imeze ushobora no gushyiramo sinamoni hari abantu bakunda gushyiramo ibirungo ushobora no gushyiramo ka sinamoni gato kugira ngo uyihe fureva ariko njye ntabwo ntekereza ko bikenewe amata n'isukari na porici birahagije ariko hari abandi bashyiramo ibirungo binyuranye na sinamoni irabihumuza rwose bikamera neza ariko ntabwo ntekereza ko bikenewe ahangaha so icyo ngiye gukora ni iki rero mu kanya tugiye kwarura kuko porici yanjye imaze gushya rwose ndumva nta kindi gisigaye kanongere wenda nirenzeho nk'indi minota ingahe nakagombye akishobora kuba nashyizemo tayima hariya kugira ngo umenye iminota ariko nzagenda mbimenya buhoro buhoro iri shyiga ntabwo ndimenyereye ariko ngibi byo nagira ngo mbasangize porici yanjye ngiyi iri hafi almost iri redi isukari rero ibiyiko bitatu ni ibyo ngibyo ariko wowe umurikiwe mwebwe mudukurikiye ntabwo bivuga ko utashyiramo isukari bitewe n'uko ushaka kuryoshya ushobora gushyiramo isukari ukeneye hari abantu bakunda isukari ihagije cyangwa se nkeya cyangwa se nta nayo bitewe wenda n'impamvu z'ubuzima bwawe ushobora gushyiramo indi sukari itari iyi ngiyi isanzwe tunywa kuko niba uri diyabetike ugomba kunywa ya sukari imwe nyine yabigenewe
ya beterave cyangwa izindi otherwise isukari igereranyije nkuko twabye tubivuga ni byiza kubera kwituma bitabanyishi mu mubiri ariko nyine ugomba kuryoshya ko wowe wumva ubishaka nge nafashe ingero zisanzwe ndaza no kubishyira hasi kuri iyi video kugira ngo muze kubireba kuko nanabisobanura ngitangira ariko ndanabyandika hasi kugira ngo nyine ushaka gukora iyi recipe abikore ibintu byose twakoze hano muri gitondo byari gutegura fruit salad byari gutegura porridge nabyo ndabishyira kuri video yanjye kugira ngo ibyo nakoresheje byose mubimenye namwe mubashe kubikora mu rugo Murakoze rero ndabashimiye icyo ngiye gukora n'iki ngiye kudishinga ago nshyiraho nyinshi hanyuma nshyiramo ikiyiko ikindi mu magaburo yacu tugomba kunywa amazi tugomba kunywa amazi kuko amazi ni ingenzi muri breakfast hanyuma tugakora na juice abashaka kunywa juice umwe icyo ushaka mu gitondo ariko biba byiza nyine iyo ubifite byose Voilà. Ndabashimiye rero mu makuru iki kiganiro cyacu. Bon appétit, muryoherwe. Ngiye porici irahiye, turi ready. Ubu rero ngiye gufata breakfast yanjye. Ndabashimiye mwe mwadukurikiye. Mwitabiriye ikiganiro cyacu kandi mukomeze mudushyigikire. Murakoze ndabashimiye. Icyo navuga ni iki nuko ibyo twakoresheje ngibi ngiye na fruit salad yacu uko bimeze ahangaha hanyuma iyi ni porici hanyuma aya ni amazi iyi ni juice hanyuma na fruit salad ishyiga twakoresheje ni ishyiga rya induction stove iyo twakoresheje hano rero mu gikoni cyacu murabona hari hakurya twakoresheje amata twakoresheje porici twakoresheje isukari dufite amazi iruhande n'ibindi byose mubona twakoresheje ingero twakoresheje ibyo byose nzabyandika ndabyandika kuri video Murakoze rero ndabashimiye mugira umunsi mwiza naho utaha tubararikiye ikindi kiganiro tuzakora mu minsi iri imbere turabashimiye mugira umunsi mwiza